uyu mugabo namutekereje nyuma yo gusoma ibitabo bye bibiri byose ndabirangiza. Ari igitabo cya mbere yise Live Your Dreams, baho inzozi zawe, muzagishakisha, gisohoye mwaka w'1992. Hari n'ikindi gitabo yise It's Possible, birashoboka, nta kintu na kimwe kidashoboka. Iki cyo yagisohoye muri 2010. Yanditse ibitabo byinshi birimo ikitwa It's Not Over Until You Win. Iki cyo yagisohoye mu mwaka w'1997. Uyu mugabo na wundi yitwa Les Brown. Amazina nyakuri ni Leslie Kevin Brown. Ni umunyamerika uvuga amagambo yahindura ubuzima. Ararenze. Ni umunyamakuru wabigize umwuga. Yavutse tariki 17 z'ukwezi kwa kabiri mu mwaka w'1945. Avukira Miami muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yashakanye na Gladys Knight mu mwaka w'1995. Baza gutandukana mu mwaka w'1997. Bamwe mu bana be harimo John Brown, Ona Brown, Serena Brown, Sumaya Brown, Patrick Brown, Kevin Brown. Aho se n'abana bakomotse kuri uyu mugabo. Amwe mu magambo rero yagiye avuga yahinduye benshi, nawe yahindura ubuzima bwawe. Uyu mugabo yavuze ijambo rikomeye ngo niba ushaka gutunga ibyo abandi badafite ndetse bitigeze bigera mu muryango w'iwanyu, ugomba kuba witeguye gukora ibyo abandi badakora, uniteguye gukora ibyo buri wese wo mu muryango w'iwanyu atigeze akora. Kandi kugira ngo ukore ikintu utigeze ukora, nuko ugomba kuba umuntu utigeze uba we. Iri jambo rirakomeye ariko ni ryiza cyane. Yaravuze ngo twese dufite ubushobozi bukomeye muri twe, ariko gukomera ni amahitamo ya buri wese. Buri muntu wese afite ubushobozi bukomeye, ariko ikijyanye no gukomera ni amahitamo ya buri wese. Urahitamo ugakomera ukaba munini kurusha ibibazo, cyangwa se ukaba muto kurusha ibibazo. Ni nawe wavuze ngo ibigeragezo nibyo bidufasha kumenya ko dufite ubwo bushobozi bwo gukomera. Ikigeragezo kigomba kugukomeza, ikitakwishe kigutera imbaraga. Uyu mugabo yavuze ijambo rikomeye ngo abantu benshi ku isi ntabwo babaho inzozi zabo kubera ko babaho mu bwoba. Yavuze irindi jambo ngo intare ntabwo biyisaba gutontoma ngo igaragaze ko ari inyembaraga. Ubuhangange bw'intare bugaragarira mu guceceka no kwiyizera. Ubonye intare hariya yiturije yigendera n'umugara wayo, uhita ubona ko ari inyembaraga kabisa. Ubuhangange bw'umuntu ni ukwiyizera no kwicecekera. Burya umuntu ucecetse aba afite ubuhangange muri we, abantu bamwibeshyaho. Umuntu w'umuswa aramutse acecetse, abantu bamufata nk'umunyabwenge bakajya kumugisha inama. Ariko iyo usohoye ijambo rimwe gusa, abantu bahita bamenya bati uyu muntu ni umuswa cyangwa se ni umuhanga. Kwicecekera ugakora, ibyo birahagije. Uyu mugabo yaravuze ngo hari icyo nabonye cyanyigishije kuri iyi si, burya abantu bakora ntibavuga, ahubwo abadakora nibo bavuga cyane. No mu kazi uzabirebe, umuntu ugiye mu kazi navuga, bariya bahora bavuga ntabwo bakora. Uyu mugabo yaravuze ngo ntukemere guhindurwa n'uko umuntu runaka gufata, ntugahindure ubuzima bwawe igitambo cy'uko umuntu runaka atakwiyumvamo ushaka kumwemeza. Ikunde, wongere wikunde, ukunde wowe imbere, nurangiza unakunde wowe inyuma. Les yavuze ijambo rikomeye ngo nukora ibikoroheye gusa ubuzima buzakugora, ariko nukora ibikomeye ubuzima bwawe buzakorohera. Yavuze irindi jambo ngo nukisuzugure kuko urashoboye birenze uko ubitekereza. Yaranavuze ngo isirindiriye kukanguka ukaba umuntu uhamagariwe kuba we, ntukemerere urusaku rubi ruba muri wowe kuguca intege. Yaravuze ngo mu buzima ujye wihuza n'abantu ushobora kwigiraho, ba bantu bashaka byinshi mu buzima bwabo, ba bantu bashakisha.
babantu bashaka ahantu hirengeye mu buzima, babantu ubona bakomeye kabisa barimo bazamuka umusozi w'ubuzima. Abo bantu uzabashake abari bo babinshuti zawe mu buzima bwa buri munsi. Race Brown yararenze, yigeze kuvuga ijambo ngo nukananirwe kugerageza kurasa mu kirere. Igihe cyose urashe mu kirere, iyo udahamije ukwezi uhamye inyenyeri. Ariko iyo utabigerageje kurasa mu kirere, nta kintu na kimwe wahamya. Ntugatinye kugerageza rero ikintu runaka. Ushobora kudahamya icyo washakaga neza, ariko ugahamya kigenzi cyacyo. Ni nko kugushishikariza kugerageza, gerageza. Kutagerageza bibyara heba, ariko kugerageza bibyara amahirwe runaka. Niyo udakwema ayo mahirwe ukuramo isomo, upfa kuba wagerageje gusa. Uyu mugabo avuze ijambo rikomeye ngo ubuzima nta nzitizi zindi bugira uretse izituruka kuri wowe. Yaranavuze ngo jya wiha ikiruhuko, reka kurira no gucika intege. Umuntu wese akora amakosa, kandi buri wese ashobora gusubira inyuma no gutsindwa. Mu buzima uzatsindwa rimwe na rimwe, atari ukubera ko wabiteguye, ahubwo ari ukubera yuko uri umuntu. Kunanirwa ni igice cyo kurema ubuzima bukomeye. Yavuze ijambo rikomeye ngo ku iherezo ry'ubuzima ntabwo hazabarwa umuntu wabaye we, ahubwo hazabarwa ibyo wagezeho. Yaravuze ngo niba ushaka kuba umukire, reba ibyo abakire bakora buri munsi nawe ubikore. Hanyuma urebe ibyo abakene bakora buri munsi wirinde kubikora. Yaravuze ngo ntugomba kuba umuntu usobanutse kugira ngo utangire, ahubwo ugomba gutangira kugira ngo ube umuntu usobanutse. Aya magambo yagiye avugwa n'abandi bagabo batandukanye, n'uyu nawe yayavuzeho. Yaravuze ngo ibyo urimo uyu munsi, niba bitagufasha gukurikira inzozi zawe, umeze nk'umuntu uri kwiyahura mu buryo bw'umwuka. Ibintu urimo uyu munsi, niba bitagufasha gukurikira inzozi zawe, umeze nk'umuntu uri kwiyahura mu buryo bw'umwuka. Gerageza buri kimwe cyose uri gukora kibe kiri mu nzira yo gukabya inzozi zawe. Uyu mugabo yavuze ijambo rikomeye ngo niba ukorana n'abahombyi icyenda, ndakubwiza ukuri mu minsi iri imbere uzaba uri umuhombyi wa cumi. Niba inshuti zawe, abantu mubana mu buzima bwa buri munsi, ari abahombyi icyenda, mu minsi iri imbere uzaba uri umuhombyi wa cumi. Hanyuma yavuze ijambo rikomeye ku nshuti ngo inshuti imwe yakure ikuba hafi iruta inshuti igihumbi muturanye zigutererana. Inshuti imwe yakure ikuba hafi iruta inshuti igihumbi muturanye zigutererana. Yaranavuze ngo iyo ufashije abandi gukabya inzozi zabo, bigufasha nawe gukabya izawe. Ni nawe wavuze ngo kwihorera kwa mbere gukomeye ni intsinzi nini. Iyo ukoze igikorwa cy'indashyikirwa, uwo wihoreye ku banzi bawe bose. Nibyo mara mbabwira ngo kwihorera kwiza ni ukubaho neza. Yaravuze ngo buri munsi ugira iminota 140. Ibyo bivuze ko dufite amahirwe 140 ya buri munsi yo gukora ikinyuranyo. Buri munota wose wakora itandukanirizo ku buzima bwawe. Uko umunota ushize nta kintu kumariye, jya ubara nk'aho uhombye ikintu gikomeye cyane. Yaravuze ngo niba ushaka gukomeza kubona ibyo usanzwe ubona, komeza ukora ibyo ukora. Niba ushaka kubona ibitandukanye n'ibyo usanzwe ubona, hindura ibyo ukora. Hanyuma uyu mugabo yaravuze ngo ubuzima buratangaje ni uguhora urwana. Iyo uhagaritse kurwanira ibyo ushaka, ibyo udashaka bihita biza mu buzima bwawe. Ubuzima buratangaje ni uguhora urwana. Iyo uhagaritse kurwanira ibyo ushaka, ibyo udashaka tayari bihita biza mu buzima bwawe. Wagira ngo bihita bibimenya. Yaravuze ngo ntukitiranye uwo uriwe n'umusaruro utanga. Nta muntu n'umwe umenya icyo ashoboye gukora mpaka akigerageje. Yaravuze ngo ubuzima ni bugukubita hasi, uzashakisha uburyo ugwisha umugongo, uzagugaramye. Kubera ko igihe cyose ukibasha kureba hejuru no guhaguruka urabishobora. Iyo uhagurutse urakomeza ukarwanira inzozi zawe.
ubuzima ni bwo gukubita hasi uzagwisha umugongo nuzagwishinda. Uyu mugabo yararenze ariko n'ubu ngubu baracyarenze. Ubuzima ni bwo gukubita hasi uzashakisha uburyo gwisha umugongo. Kubera ko igihe cyose uzaba ukibasha kureba hejuru no guhaguruka uzabishobora, kandi iyo uhagurutse urakomeza nyine ukarwanira inzozi zawe. Yavuze irindi jambo rikomeye ngo gusaba ubufasha ntabwo ari ukubera ko ufite intege nkeya, ahubwo no gushaka gukomeza gukomera. Hari abantu batinya gusaba ubufasha. Gusaba ubufasha ntabwo ari intege nke, ahubwo no gushaka gukomeza gukomera. Nubona abantu batangiye kugucira urubanza ku byo umaze gukora, uziherere ukubita agatwenge, uhita utangira kwisuzuma ubwawe ku bindi ushobora gutangira gukora noneho. Abantu iyo batangiye gucira urubanza ku byo wakoze, ni ukubera kuba wabemeje. Uyu mugabo yaravuze ngo nudahagarara ku byo wemera bizarangira ugushijwe mu mutego n'ibyo utemera. Nudahagarara ku byo wemera bizarangira ugushijwe mu mutego n'ibyo utemera. Hagarara ku byo wemera, ntukagire ubwoba bwo guhagarara ku byo wemera, kuko nutabikora uzagwa mu mutego w'ibyo utemera. Yaravuze ngo habaho ubwoko bubiri bw'urukundo. Hari urukundo rukubaka rukakuvomerera ugakura, hakaba n'urundi rukundo rw'uburozi, rwa rundi rugusenya rugagusubiza hasi. Burya ngo nta mibanire umwijima wagirana n'umucyo ntabwo bijya bibaho. Umwijima ntushobora gukundana n'umucyo, ntabwo byacudika, ntabwo bishoboka. Burya urukundo urimo niba rutakubaka rukaba rutakuvomerera ngo ukure, nta mpamvu n'imwe. Ubuzima ni bugufi ku buryo nta mpamvu n'imwe yo kurugumamo. Ugomba kuba mu rukundo rukuvomerera rukakubaka ugakura. Apana rwa rukundo rw'uburozi, rwa rundi rukwica bucece gahoro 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 gahoro, kubera impamvu runaka nawe udasobanukiwe neza ukarohoramo, ukagenda ushira wumva upfa wumva kubera umuntu runaka. Urukundo rw'uburozi muzajye muruhunga. Ubuzima ni bugufi ku buryo nta mpamvu n'imwe yo kuba mu rukundo rw'uburozi, rwa rundi rugusenya rukagusubiza hasi. Mu magambo yose uyu mugabo yavuze nasoreza kuri iri ngiri, ni naryo rikomeye muri yose nakwifuza ko mwasigarana. Ariko mwibutse yuko ukwiye kujya kuri /TV ugakora subscribe kugira ngo aya magambo yose ujye ubasha kuyabona. Ni kuri YouTube channel yanjye /TV, genda ukore subscribe. Gukora subscribe kuri /TV no guteza imbere inzu y'ibitabo. Nibyo namabwiraga, yifashije abandi gukabya inzozi zabo, nawe izawe bigufasha kuzikabya. Yes, mu magambo yose uyu mugabo yavuze, reka nsoreze kuri iri ngiri. Yavuze ijambo rikomeye cyane. Nta muntu uva mu mukino w'ubuzima ari muzima. Nta muntu n'umwe uva mu mukino w'ubuzima ari muzima. Icyo ukora ni uguhitamo ahantu upfira. Ushobora gupfira mu kibuga cy'ubuzima hagati rwose uri rutaha izamu, cyangwa se ukinamo hagati, cyangwa urinda izamu, cyangwa uri umunyezamu, cyangwa se ugapfira ku gatebe k'abasimbura. Ushobora gupfa uri umusifuzi, cyangwa se ugapfa uri umufana. Byose ni amahitamo yawe. Uzazirikane ko nta muntu uva mu mukino w'ubuzima ari muzima. Aya ni amagambo akomeye cyane yavuzwe n'icyamamare Les Brown. Muzashakisha ibitabo bye rwose, ararenze uyu mugabo. Ushaka kumurikira kuri Instagram nitwa Dashimu 250, Dashimu 250 gutyo ibyumba mu Kinyarwanda. Dashimu ubundi aho kugira ngo ushyireho u ugashyiraho 250. No kuri Twitter nuko nitwa, genda ukore follow tujye tubana mu ijambo ryahindura ubuzima. Hari uduce tugufi nyakiraho abantu baradukunda, ushobora kujyaho nawe ukajya utwirebera cyangwa se ukatwumva.